Mwongeye kuramuka mwese abakunda kudukurikira ku murongo wa Junior TV Show. Njye ni Simba ugarutse muri iki gitondo ku itariki 30 z'ukwezi kwa mbere. Reka nkubwire ngo n'umwaka wa 2020 n'umwaka w'ibihumbi 2024. Shimire wowe udahwema kudukora subscribe share kugira ngo ibiganiro byacu bibashe gukwirakwira hirya no hino, dore kuba birimo inama zubaka cyangwa inama zagufasha mu buzima bwa buri munsi. Uyu munsi tugiye ku kintu cyitwa judgment, kujudging umuntu. Sometimes usanga hari byo tutageraho, sometimes ugasanga turikorera imizigo iremereye cyane kandi nta mpamvu, kandi mu by'ukuri idafite aho yatugeza. Judgment rero, ndagaruka ku bantu uyu munsi wa none. Abantu bakomeje kugenda navuga ati bikorera abandi. Ugasanga umuntu ahereye mu gitondo avuye mu rugo kugira ngo agende gukora akazi cyangwa se agire umutwe wo gutekereza kure kugira ngo agere ku iterambere risanzwe, ariko ugasanga mu by'ukuri abyutse mu mutwe we harimo ko agiye kuganiza kanaka ku muntu runaka. Ndagira ngo rero nkubwire wowe ukunda kujajinga cyane, ntabwo ari byiza. Niba uvuye mu rugo ukajya mu kazi ugatangira kujajinga mugenzi wawe, ukamuvuga umubwira kanaka kanaka amara kugenda, ugafata undi nanone ukamujajinga ubwira kanaka, hanyuma hagati aho ngaho nibaza inyungu uri buze gukura muri ibyo bintu. Reka mbabwire, nta muntu uvukira undi hano ku isi, buri muntu yarivukiye. Ndajya nkubwire ngo nyuma yo kwivukira niyo mpamvu umuntu adakwiye kwikorera umutwaro w'undi, ahubwo icyo tugomba gusobanukirwa neza ni uko twese kuri isi turi abavandimwe. Njye ngomba kugufasha nawe ukamfasha, yewe tukaganira mu byaduteza imbere cyangwa tukaganira ku byafasha mugenzi wacu. Hari gusi ko twirengagiza byinshi, twaje kurema ibintu bigiye bitandukanye abantu. Imana kitigeze dutandukanye ni kubira iki abantu twibwe twafashe inzira cyangwa se tugafata ya mbere mu gutandukanya abantu. Njye rero nka Junior TV Show Simba uba waje kubagezaho kino kiganiro, ndagira ngo nkwibutse ntiwibagirwe gukanda subscribe, kandi turagushuje wowe dukurikira umunsi kundi utuye muri Amerika, muri Canada, by'umwihariko muri Afurika. Ubu turavugira mu Rwanda I Kigali, u Rwanda rwiza rw'imisozi igihumbi, tugusaba ngo uzaze urusure. Mu by'ukuri reka tuvugishe ukuri, ngiye nkora mu isoko ariko nzwiho amagambo, nzwiho amakuru menshi sometimes atariyo. Ese uriya mwana w'umuhungu twirirwa tuvuga kuva mu gitondo kugera bwije, twumva ibyo tumuvugaho azagera ku iterambere gute cyangwa se azagera ku kintu kiza gute twirirwa tumuvuga? Ugahera mu gitondo uvuga ngo umukobwa wa kanaka ni indaya, ni umusinzi, yewe inda amaze gukuramo ntabwo ushobora kuba wazibara. Ese tuvugishije ukuri, icyo kintu nikinakorwe kiranahari nta kibazo, reka tubyemere. Ese ibyo bintu yakoze watubarira inshuro mwari muri kumwe? Ese watubwira umuganga yabikoreyeho? Ni inshuti yawe byibura ngo akuzanira amafoto cyangwa se akuzanira ayo magambo akubwira ko uwo mwana w'umukobwa yabikoze? Ese sometimes ibyo tuvuga ku bana bacu ntabwo ari byo bituma abana bacu nta mugisha cyangwa se nta cyiza bageraho? Twaretse kurema, twaretse kwirirwa tuvuga ibintu bitari byiza ku bana bacu, twaretse kwirirwa dufata umwanya munini aho kufata dukora, ahubwo tuvuga ku bantu. Aha, kanaka yubatse inzu, kanaka wabibonye yaguze imodoka, mwabibonye noneho? Aha, kwa kanaka bazanye imifuka ibiri y'imiceri. Ase wa mukobwa wa kanaka aba mu rugo kangahe? Hanyuma icyo nibaza muri ibyo byose tuvugishije ukuri, mu kikureba ni ikihe? Hanyuma uwo mwanya wo kujya gutakaza ureba ibyo bintu cyangwa uvuga ibyo bintu ntabwo wakabaye ugira ibyo ubikoramo nawe ukiteza imbere cyangwa ukagera ku byo wifuza kugeraho? Hanyuma iyo jealousy cyangwa se iryo shyari utekereza iki? Ese ryaba atari ryo ririmo gutuma utagera ku byo wifuza?
reka mbabwire narababwiye ngo munsi buri muntu wese azasobanukirwa ko ibintu dufite hano kuri isi atari ibyacu narababwiye ngo nyuma y'amazina atandukanye twitwa kuri isi dusoreza ku izina rimwe kandi twitwa twese nta numwe uricenze hanyuma kucyo udasobanukirwa ngo nyuma yuko tuzitwa izina rimwe ko turi bamwe twese turi bamwe uko ikimenyimenyi iyo dupfuye twitwa izina rimwe twitwa umurambo iyo nimpfa zitwa umurambo n'upfu zitwa umurambo Jeanette napfa zitwa umurambo Keza napfa zitwa umurambo urwo ni urugero ndimo gutanga nabo bantu bavuze mu mazina nibatekereze ko ndimo kubavuga ibintu biruriye ariko icyo nshaka kubabwira nuko tugomba gusobanukirwa ko kwese turi umwe twese dukora bimwe ibyo dukora twubaka imitungo tugwiza kuri iyi si ni ibintu byose bizaguma ku isi bizakoreshwa na buri muntu wese ntabwo ari ukuvuga ko hari ibyanjye yaba ari inzu nziza ndimo kubaka ushobora kuyubaka sinyuturemo ariko niba ari etaje izaturamo imiryango igera kuri icumi icyo nashaka kukubwira rero ni uko tugomba gusobanukirwa ko tutagomba kugirira ishyari ry'ibintu turimo cyangwa se by'ibintu dutunze kuri isi kubera ko impamvu ni iyihe nuko njyewe ku giti cyanjye nasobanukiwe ko ibiri ku isi byose ibyo twirirwa twubaka ibigenda ibiguruka byose atari ibyacu reka nkubwire siniyumvisha ko umuntu yubaka amataje icumi cyangwa atandatu ari ayo kuzaba oya yayubatse aho yayubatse azava n'abuzukuru n'abazukuruza n'iki ariko hazaza indi miryango kandi izaturamo nk'uko turiho kuri uyu munsi wa none hari ibinyejana byinshi byagiye bitambuka nk'uko mu byumva cyangwa mu bisoma ni nako n'ibinyejana byacu turimo kuri uyu munsi bizatambuka hakaba abandi bantu bazaza bagatura muri bya bintu ndacyavuga ku ishyari ishyari ubugome byose ntabwo byakabituba mu mitima yacu ahubwo twakabaye dutekereza icyiza nakorera mugenzi wanjye icyiza nshobora gufasha mugenzi wanjye mu by'ukuri nidusobanukirwe neza ko icyitwa ngo ni amafaranga ari impapuro ziprintingwa zizavaho hakazi izindi ari ibikoreshwa uyu munsi mba gifite ejo kikaba gifitwe na kanaka ikindi nabo kubwira nuko tugomba gusobanukirwa neza uko byagenda kose umuntu abaravutse agakura akagera mu myaka 30 40 60 70 80 mu by'ukuri ntaba yarigeze buri kimutunga kuko iyo abarakibuza bayarapfuye buri muntu ku rwego rwe rero ntabwo azigera buri kimutunga kuzageza igihe azavira mu mubiri niyo mpamvu udashobora kubona mugenzi wawe atunze ibya mirenge urugishyari oya icyo ugomba gusobanukirwa nuko ibintu byose bizenguruka uyu munsi wa none wa muntu w'umukire natanga imifuka itanu y'umuceri ndabizi neza ko ibiro biri cyangwa kimwe bizakugeraho azaba agize umutima wa kimuntu wo kugufasha azaba akunze umuntu azaba ahaye agaciro umuntu kuri isi njyewe rero nk'uko mbibabwira nisimbu uyu munsi buri gihe nzakomeza kubagezaho inama zabagirira akamaro wo gukurikira Junior TV show nukibagirwe ko ndasubscribe share kuko bite inzira ndende yo kuza kumeza kugenda nkora ku bintu byakugirira akamaro uyu munsi wa none rero naje ku kintu cyitwa ishyari ikintu cyitwa jealous ikintu cyitwa kuvuga ikintu cyitwa kubabazwa na mugenzi wawe ishyari ubugome n'ibindi ndagira ngo niwumva iyi audio nashyize kuri YouTube uze kumenya neza guhera kuri uyu munsi wa none ko hari ibyo ugomba guhindura mu buzima bwawe hari n'uburyo ugomba kujya witwara njyewe ni Simba kuri Junior TV show narabwiye ngo nzakomeza gukora wowe wumva bizakugirira akamaro kandi udashaka kumva isi zakumvisha gusa icyo nakubwira cyo nuko isi ishase kuyizanamo ubugome ubugome bukugeraho kuruta ubwo wagije wifuzaga kugeza ku bandi ndagira ngo nkubwire igice kimwe ko isi ibabaza cyane uwayihaye umwanya akitayihaye umwanya uhora n'ibyishimo kugeza uvuye mu mubiri ni benshi bapfuye tuzi bafite ibya mirenge ni benshi bapfuye tuzi bafite ibyo udashobora gutekereza kuri uyu munsi wa none yewe na n'ubu hari abariho bafite amafaranga birirwa bavuga ku itangazamakuru ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe
ibyo ni ibintu Imana itanga kuri kanaka kugira ngo azabifashishe mu gihe zaba nacyo ashoboye. Ibyo ni ibyo Imana itanga. Umuntu yaguze imodoka, iyo modoka yaguze niye ariko nanjye azayitwaramo cyangwa se azamana iyo lift asanze ku muhanda. Iyo modoka yaguze azayitwaramo umuturanyi we mu gihe azaba yarwaye amufashe. Iyo modoka yaguze uzagenda ujye mu cyaro nugura agafuka k'ibishyimbo nagucaho kubera kuzi agushyiriremo. Reka nkubwire, nubona umuntu wakoze ibyo bikorwa byose byo gufasha umuntu, uzamenye ko ari wa muntu utagira ishyari, utagira ubugome, udafite ikintu na kimwe mu mutima we. Ikindi nubona wundi uguciyeho ntanahagarare kandi wamuhagaritse, ibyo ntabwo bikwiye kugutwarira igihe, ahubwo uwo ngujye umufata muri babandi bafite ishyari, ubugome n'ibindi. Icya kabiri, hari igihe adashobora kuba yagukorera ibyo bintu bitewe n'uko nawe akuzi. Abantu natwe twarahindutse, akenshi dufite ubugome bwo mu mutima, umuntu akakugirira neza kubera ko ariko yaremwe cyangwa ariko umutima w'umubwira, ariko wowe ukamugirira nabi. Sinibaza impamvu tugomba guhereza umwanya ukomeye w'ubugome muri twebwe aho guhereza umwanya ukomeye mu kugira neza. Insengero zirirwa zigisha amanywa nijoro kugira neza, kubana na mugenzi wawe neza, kwita kuri mugenzi wawe, gutanga icyo ufite n'ibindi. Ariko nibaza impamvu tubisigaho twabyumviye aho kugira ngo tubisohokane, dukomeze kurwanya ishyaka mugenzi wacu. Human being ni ikintu gikomeye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo icyo urimo kurwanya n'icyo Imana yashyizeho ntabwo kirwanyika. Uriya muntu wirirwa uvuga, uriya muntu wirirwa warateye ariwe ngoma yawe, uriya muntu wirirwa usakuriza byose ibyo ngibyo, ndagira ngo ubwire ko ibyo ari by'igihe gitoya cyane. Ndagira ngo ubwire ni by'igihe gitoya ku buryo udashobora kwiyumvisha. Rero reka nkubwire, wowe ukomeje gukurikira Junior TV show, ndagira ngo kuhera kuri uyu munsi wa none mu kanwa kawe ukuremo mugenzi wawe. Numara gukuramo mugenzi wawe ukomeze ukore cyane, noneho uzagire ku byo wifuza kugeraho. Ndagira ngo ukure amaboko mu mufuka, ahubwo uhore uhereje umwanya cyangwa ibitekerezo byawe akazi ukora n'ibyo wifuza kugeraho. Ariko mu buzima bwawe uzagira umwanya wo kuganira n'abantu, no kubana n'abantu, no kwishimana n'abantu, kuko abantu ni abavandimwe bawe. Ntuzatekereze ko umuryango wawe ari we gusa muntu wawe, ahubwo buri muntu wese utuye ku isi ni umuntu wawe. Ndimo soza rero iki kiganiro nka Simba kuri Junior TV show, ndagira ngo nkubwire aya magambo guhera kuri uyu munsi wa none. Wibagirwe kuvuga umuturanyi wawe, wibagirwe kuvuga umwana wa kanaka ibintu bibi, wibagirwe kumva ko umuryango wawe ari wo wonyine mugomba kubana. Oya, sobanukirwa neza yuko umuryango wose ari umuryango, abantu bose batuye ku isi ari umuryango wawe, kandi nushobora kuzagirira neza umwe muri abo ngabo uzabikore. Kandi nubona hari ukwiye gufasha uzamufashe. Ntuzagendere ku kintu na kimwe gusa, uzagendere ku kivuga ati ese nabayeho gute, ese abandi bantu bose babayeho gute, ese kuki twaremye amatsinda ngo mvide imwe na kanaka, uriya niwe mvandimwe wanjye, kuki twakoze ibyo bintu Imana itarigeze ituzanamo amacakubiri. Twese turi umwe ku isi, umuntu ni umuntu, ni ijambo rimwe bavuze umuntu, ntibavuze ikindi kintu. Umuntu bagira mu bwinshi bakagira abantu. Rero niyo mpamvu tukwiye kumenya ko ibyo ngomba gukora byose, umuntu ugomba kumufata nk'undi, umuntu ugomba kumugira umuvandimwe wanjye kurusha undi muntu uwo ari wese, ikindi nkakora icyo shoboye mu bushobozi bwanjye, kandi ikindi umuntu uwo ari wese shoboye kuba nafasha nkamufasha n'umutima wanjye wose, ntitaye ngo ejo azamfasha cyangwa azankorera ibi. Oya, bikore wigendere, ubundi nupfa uzagenda amahoro, Imana izakwakire mu bayo. Murakoze rero mwebwe mwakurikiye Junior TV show, ndabashimiye mwari muri kumwe na Simba mu biganiro byacu bya buri munsi. Nabwo nasoza ntababwiye ngo mujye mukomeza mudushyigikire nk'uko mudushyigikira, mukanda subscribe, share. Narababwiye ngo nyuma yo kwiga itangazamakuru nzakora uko nshoboye mbazanire konti cyangwa se njye mbaganiriza ku kintu icyo ari cyo cyose cyakugirira akamaro. Reka rero mbasezere, mbifurize komeza kugira umunsi mwiza w'akazi n'ibihe byiza aho mutuye hose hatandukanye. Imana ikomeze kubana namwe.